Ariko buriya sinjya nkubwira, buri gihe nkubwira ibintu ukabyanga, ariko igitekerezo ngiye kuguha uno munsi nucyanga bikurebe. Ibyo ni bya bindi byawe sha yahaye wikirwa unabimbwira, urabizi ko natari bubyemere. Urabona ubuzima muri ino minsi tubayeho? Ntabwo ibyo ntabwo. Urabubona ubuzima muri ino minsi tubayeho? Urabubona? Ndabibona nyine, dore amafaranga yarabuze, ibyo byo ndabyemera, ariko ntabwo njye nakongera kwemera cya gitekerezo cyawe, keretse nimba ari icyo kuvuga ngo tugiye kujya kwishatsi dusaba akazi, aho nabyemera, ariko biriya bitekerezo byawe nzanaho. Reka nguhe icy'uno munsi, reka nguhe icy'uno munsi. Icyuno munsi cyo sha mbwira, pfa kumbwira, ariko si reka nyikubwire ucyemere cyangwa ucyange. Ndetse nimba ari ukugurisha ino nkweto yawe, bangura ibyo bitwe byawe sha, wumva ibyo nshaka. Wese nta mutwe ugira, we nta mutwe ugira, ni ibikobokobo. N'inyumvire ni njyewe uri kumenyera se? Ngatubireke, ndakubaza. Tuza nyine nkubwire, tuza nkubwire. Kare nimba nayo 30 yawe, genda ushaka undi muntu muyagabana. Ntabwo ibyo bya akareka nayanze, ushaka undi muntu urama 50 kuri 50. Ibyo ngibyo nimba utabyemera nagiye ikindi jambo wongera kumbwira. Sha watuje. Oya nakubwira, reka nguhe 40. Reka ngawe basi kugira nkorohereze, ujye umenya yuko ari njye wazanye. Oya, kubera ko uri umuntu w'inshuti yanjye, urama 45, 40. Oya ni 40, reka ninjye wazanye igitekerezo. Nk'umuntu wazanye igitekerezo ni 40. Akareka ntabwo 40 nayafata. Ikintu nanga ni uko utajya wumva. 40. 40 niyo ngiye kuguha. Sawa twagiye, nta kibazo nayemeye. Umva rero ko gahunda nayemeye. Umva kuntu biri bugende neza. Umva ndabizi ibyo nacyo. Noneho numva ndibuze kugutuma urupapuro n'ikaramu, kuko ndibuze kubabwira yuko ndibubandike mushyiraho na nimero zanyu. Urupapuro n'ikaramu ko nduze nta kibazo. Nuruzana uragenda wibagirwe ikaramu. Ikaramu nyine. Urupapuro rwonyine. Urumva nawe turahita tumutuma asiga ibyo afite byose. Yes, asiga ibyo afite. Ariko nawe nuko ugenda uri ubisiga. Ubwo ndumva unabizi. Asesonze kari ku kazi kacu, ni ku kazi kacu. Abwo shaka uwo muntu. Wari uramu. Ubuhe twareba irafomeza. Ntazi ko ari byo. Kandi zirafomeza zirahenda. Urazizi neza. Ya phone hari n'umukiriya nari mfite. Turi mu mutinyi. Yes. Ariko nta gateye ubwoba. Ntabwo ari umukiriya. Oya uratu. Umva rero umupangu. Nuko tugiye kubikora wabyumvisha utaza no gukora ibyo ntabwo nabyumvishe. Bangura ibyo bitwi byawe rero. Yes we. Uramubona? Urabona ko afite imari? Wabibona? We rero ugiye kuba uri hariya inyuma, genda mute muganirize. Akurukasiyo uraba wazumvisha utongera kuzana imikino mu cyagihe. We bangura amatwi. Gahunda ni yindi rero. We genda umufukanisha. Ushaka cyo gifata ushaka ukuntu kizanye. Yaba amafaranga. Gende gereka gende. Kubaza. Urumbaza avandi ndiho. Ahantu bari kubaka isoko wabo hazira. Ubinsomyeho? Apa kiyobora? Oya ntago mbigusomyeho, ariko wahandangira kuko niho ngiye. Ntabwo mpazi, jya kubaza abandi. Kuko nyamara undangiye. Bega! Umva mugabo. Bamuntu moya kubashimye. Hema mbaza ngo ahantu hari ibintu by'amasoko bari kubaka. Yakubaje ahantu hari amasoko bari kubaka. Azi ko ushobora gusanga wa mugabo ari wa mwanjenyeri bashakaga hari haruguru, ari uje kubaririza ngo ariko yabona akazi, kandi abizi nawe ushobora kuba uri umushomeri nkuko nawe nashomeri. Ndi umushomeri, ndi umushomeri. Ese ubwo tuyikoze gute uriya mugabo tumurebe, urashanga ari manager. Akaba ari atahazi se? Oya hari ukuntu aba manager nyine baza urumva bataza ahantu, ugasanga arimo araza nyine abaza tu ko ahantu atahazi, ariko tumwegereye ashobora kuturangira aho hantu aho ariwe. Ubwo kubyumva ute? Tekerezeho. Reka tujye kumubaza. Reka tumurebe atararenga. Hagarara tukubwire. Mva mugabo, mva tukubaze. Uriya muntu bari kumubaza iki? Nandi kumurangisha ahantu hari isoko. Bari kubaka. Niwe numvishe manager benda kwazana ngo wawubakishe. Ninjye. Niyo ahubwo abantu kurangira. Urahazi? Abantu ndahazi. Ahubwo se tuhakurangiye akazi twebwe twakabona. Aho hantu icyo kintu ni cyiza. Aho hantu batangayo n'akazi. Are you sure, Emmanuel? Man. Kandi iyo ugezeyo baguha n'akagare cyo kuzajya utaha. Igare n'akazi nikarangira ukazarisubiza nyine urarisubiza. Akaguha n'ibage, akaguha n'isarubeti. Byose by'akazi. By'akazi. Amva abantu batwitayeho ahantu neza cyane. Ni sawa kabisa. Urumva? Rero wowe niyo mpamvu nari nkurangishije ariko nta kibazo. Hari n'amafaranga ya avance bahita babanza kuguha ako kanya. Oya watangiye akazi uwo munsi. Amafaranga yo kwishyura none urabona ko ugeze mu masaha yabonye amafaranga yo kwishyura. Oya wibyina mbere y'umuziki. Dore ikintu turi gukora. Murazana urupapuro n'ikaramu. Urupapuro n'ikaramu. Kujya ikaramu nari mfite yanciranye nayijugunye hano nyuma. Noneho nimuzana urwo rupapuro n'ikaramu. Mwebwe ndabandika, andika amazina yanyu na nimero S ningerayo. Ndibuze kubahamagara mbabwira yuko byatunganye mugomba kuza mu kazi. Mukihagera batabaha 30,000 buri muntu. Buri muntu je gutahana. Mukobo yagiye. Ibyo nababwiraga rero. Sibyo? Ubwo wora tuzana urupapuro wowe niwe tugiye niwe ngiye gutuma. Ngiye kujya kuri butike ne kuzana urupapuro. Yes, urahita ugenda ubizana. Uguha amafaranga usimbuke mu kwandikaho nimero zanyu n'amazina. Ejo mu gitondo hazabahamagara mbabwira yuko akazi ari tayari mwaza mu kazi. Yes. Reka muha amafaranga usimbuke. Karamu zarayenze ubyibuke. Karamu zarayenze. Yewe nta kibazo. Mu mafaranga agaragara. Harya ubwo nangasha si 100 igura. 200. Ntacyo najyana yo ngayo n'ibyangaragara. Najyana yo ngayo. Simbuka. Kangereye. Ngerayo. Baba 30,000 n'utugare. Njye ugiye kuzajya uhakorera. None se ni wowe uzajya ubiduha? Ni wowe uzajya ubiduha? Bizajya binyura mu ntoki zanjye. Yes. Nzajya mbibaha kabisa. Ariko ubwo muriteguye ariko mumeze fresh. Njyewe nahita ntangira n'akazi n'ubu none aha ngaha muri iri joro. Yewe narara nkora. Ijoro riguye se iki gihe ntago aricyo bakorera. Ubu ndagiye kugerayo ndebe ukuntu byifashe. Mu gitondo genda buhitemo ahamagara. Ndumva ubwonko bwanjye burimo kumbwira ngo twatinze kujya muri aka kazi mana yanjye. Kabisa. Ahubwo bakabaza niyo karamu bakabayizane bazane n'urwo rupapuro ubundi mbandike. Tondo mwebwe ndahita mbabwira muzi tuzinduke harya ako buraza akazi gatangira nkasanga ni saa moya z'igitondo nta kibazo. Umutipe ko atinzera uwo mutipe rekazi ahubwo ndabona aje we mwabagabo. Ibi bintu byarahenze. Bigenze gute? Iri jana nta kintu byagura. Habe n'ikaramu n'urupapuro nta rupapuro kibarwije. None se ariko ndibutse. Reka twandike muri phone yawe. Noneho mwebwe nimugera aho mutandukanira wenda murakomezanya. Nawe nta kibazo kabisa. Andika. Reka mbyandike maha nta kibazo. Bandikira hano muri phone. Ariko ndibutse. Genda unzanire amazi simbuka kowe kuko nagutumye wowe bugumye aha ngaha. Urareba umutite yebo we urabona ino phone ahubwo reka duce. Ugize ngo Yes we. What? Jesus is Lord. Hey! Hayiwe. Mana we. Abase bagiye. Yeah! Are you sure, Emmanuel? Telefone zanjye. N'imyenda n'igikapu. Ibi nibyo bambwiraga by'amafaranga. This man. Akazi ndakabonye koko ni iki cyanzanye i Kigali. Jyane muzapfa mwihambe sha. Ntabwo haba mumboneye. Ntaba mumboneye. Nta kundi nibajyana. Atari amagara barahaha. Sha nta kundi. Run. Ufitemo n'imyenda sibyo najyaga nkubwira, ahubwo izi phone reka mbe zitije. Asaba witonze itonde itonde we fati ufate inkwereke we fati inkwereke ifate inkwereke nyine ifate inkwereke kano dukora icyiza cyo icyiza umva icyiza iyi ngiyi ubwenge bwamamwe na bose uwo mukiri oya zana hano oya zana hano wowe nyine ufashiye wowe ufashiye turajya kuyigurisha wowe ufashiye turajya kuyigurisha zana hano turajya kuyigurisha iyi ngiyi ari ngiyi iyi ngiyi ngiye mfite umukire w'ibihumbi 120 aka kanya si 120 asi nawe reba iyi uyizanye hano mbayifashe banza wigera n'ino myenda wowe kuko nta n'imyenda ufite ubwo uyizane pena nayibitse wibika ifate mu ntoki ifate banza wowe wigere iyo shati uraza nisi kushaka kuyibika turebemo n'ibindi hano siko yari afitemo n'ibintu byinshi we aka gacadi nayo nakeneye kandi turi bugakoreshe oya nese iyo ugurishije phone utanga mucadi witonze turebe witonze ibindi ni umwe ariko oya ngaho yigere okay sasa ko tugiye kugenda turagabana gute.